tuvuge. Eh bakristo bavandimwe Imana ibaho umugisha ni turagarutse kandi kuri Humura program nkuko twababwiye tuzatubaha ibiganiro byiza kandi bijyanye n'agakiza n'iby'ubugingo uyu munsi none rero dufite umutumirwa kandi si n'umutumirwa ahubwo amaze kumenyera hano kuri Humura program tukubwire ngo ukurikirana iyi video isoze kandi ukore sabone nurangiza ukoresha ya na commentaire uyiduhe kugira ngo turusheho kunoza neza ibyo tugomba gukora Imana rero ibaho umugisha reka twakire umusaza Deo kandi tunamusengera Imana hanyuma aze gukomeza atuganize ku kintu kitwa agakiza agakiza ni iki hari abantu taramenya agakiza icyo aricyo ariko uyu munsi murabona ko ashesha kangwe ni umuntu ukuze mu bya agakiza amaze iminsi yebora nabizi ariko so kubimenya ngo abimenyere ahubwo nuko twamwemaje nk'umuntu ukuze kugira ngo akomeze atuganirize atubwire agakiza icyo aricyo reka rero tumusengere Imana hanyuma tuze kumuha mikorofoni aze gukomeza Uwiteka Mana ishobora byose turagushimiye ko uri Imana ikiranuka turagushimiye ko uri umutabazi wacu bwite tukweretse umugaragu wawe Deo kugira ngo umufashe mu kiganiro agiye gukora kandi abagiye kucyumva bose kibahembure kandi kibakize mu izina rya Yesu Kristo amen icyo kiba mu yandi magambo agakiza uko rivugitse uko nguko ni nako riri Iyo umuntu afite amafaranga undaka yamusabaho ntamuhe arambwa ati jyana sagakiza wampaga Iyo umuntu aje ugutira ikintu ntukibone ngo kimuhe bakuravuga ngo jyana sagakiza wampaga Bigaragara rero ko ibintu ntabwo ariko gakiza Agakiza ni ijambo rigari cyane agakiza no buryo umuntu iyavuka hari ikintu avukana mu buzima bwe avukana vide ikintu cyo iki vide umutima we kitarimo kituzuye mu yandi magambo y'umuntu araho yavutse ari mwisi akazamuka ari uwisi akiberaho ngaho muri ubwo buzima uwo nguwo n'uwisi yazamutse ntigeze agera mu rusengero ntiyigeze amenya n'iby'Imana uwo ngo tumwita uwisi none undi wa kabiri ni wa muntu wavutse akajya mu rusengero akigishwa ariko ntahinduke uwo ngo nawe tumwita ngo ni umunyedini noneho rero abo bantu bose iyo umuntu avukiye mu isi azamukira mu byaha azamukira kure y'Imana icyo gihe hagati ya n'Imana haba harimo umworera munini cyane ni cyaje burya n'umworera munini cyane uwo mworera na ugeranya n'ikibeso cyo gukuramo ariko noneho Imana si uko yabigenje yarebye ko wa muntu hari ikintu kibura noneho iza kumanura umwana wayo w'ikinegeri we Yesu Kristo aza mwisi kugira ngo umwizera wese ahabwe ubugingo buhoraho mu yandi magambo rero icyo bita gakiza agakiza kazanywe na Yesu Kristo iyo Yesu Kristo aja kinjira mu bugingo bwawe ubuzima burimo Kristo nibwo Yesu ni ukwinjiza mu gakiza ariko ya none abagutangije urugendo wo kujya mu gakiza agutangije urugendo wo kwinjira mu gakiza haleluya kwinjira mu gakiza aragutangije harareba gutegurira agutangije urugendo urimo uragenda ugana mu bwami bw'Imana mwijuru niho tuzagera tugatengamara aho tuzagera impamvu ubwo yango tuba turi mu rugendo nubwo Kristo ari mu bugingo bwawe uzarwara nk'uko abandi bose barwara uzasonza nk'uko abandi bose basonza uzakene nk'uko abandi bose babasha gukena ariko ufite Kristo muri wowe icyo gihe aguha imbaraga akanagukomeza ukagenda mu rugendo kandi utandavuye umuntu akabaho yarakiriye Kristo agaca ku murima weze imyaka y'abandi ntakoremo uwo nguwo akumva sibye bakamushyira kuri banke kuri gishe
ayoboye amafaranga ntakoremo ngo avuye ngo naye akazashyikiriza banyirayo uwo nguwo niyatoraguye ikintu mu nzira abasha kurangisha nyiracyo niyo cyaba igiciro kingana gite kuko uwo nguwo ibi muri we biruta bya bindi byo mu isi icyo bitera gakiza ni icyo ngicyo nuko ufite Kristo mu bugingo bwawe nta Kristo nta gakiza wabona kandi aka gakiza nkubwira niko tuzinjiramo tuzajya kubaho iteka ryose tukiri hano mu isi nawe ko turi mu rugendo tukiri hano mu isi ukijijwa ararwara ukijijwa rapfa nkuko abandi bose bapfa ariko igihe kizagera nyuma y'ubuzima hariho ubundi ka gakiza yakiriye wa Kristo yakiriye niwe wenyine uzamuzura abapfiriye muri we bose niwo bantu bazabanza kuzuka bwa mbere abo ngabo bazagenda bajye kubaho mu buzima bw'iteka n'iteka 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 nakubwiye ngo hamwe na Kristo nibwo ubasha no kuba mu buzima bunesha ibyaha ntabwo wabaho wenyine ngo nta byaha ufite kuko ndibuka rimwe bigeze gufata abana babiri muri Isirayeli bakuraho ubushakashatsi uwitwa Gamara n'uwitwa Kamara bavuka ari impanga babashyira ahantu hamwe bakajya bagemurira ibiryo babashyira mu kigo barakura biberaho ngaho nta wigeze abaganiriza imirimo y'imibonano mpuzabitsina ariko imyaka yabo igeze babona mushike waratwite ndibaza wamuteye inda bapibye za deni basanga ni musaza wamuteye inda ibyo rero urumva yuko naho bagufungirana hameze hate ntabwo byatuma utagwa mu cyaha icyaha rero nayo nkubwire ngo kwinjira mu gakiza ni ukwakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe nta Kristo nta buzima bw'agakiza buhari Kristo niuza akagushoboza kandi ajye nkubwire ngo biratubwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe iki ubugingo buhoraho bene data ndagiye babwire ngo nta Kristo nta bugingo buhoraho nta Kristo muri wowe nta gakiza kari muri wowe niyo mpamvu iyo wakiriye Kristo Kristo niwe ugushoboza kwera imbuto z'abakiranutsi noneho ukabaho muri ubu buzima witoza kuzajya muri bwa bundi bw'iteka n'iteka turimo ducano mu isi turi mu gishushanyo cy'ibyo tuzabona hanyuma Yesu burya iyo umuntu akirijwe amuha ibyishimo amuha umunezero amuha amahoro adasanzwe ayo mahoro rero aruta ni mahoro yose niyo mpamvu ni umusogongero w'ibyo tuzabona hanyuma mu ijuru niho tuzabona umunezero nyamunezero tuzabayo turirimba turirimbirwa tuzabayo tudapfa tuzabayo tutarwara tuzabayo mu gihugu cy'amahoro kandi ajya nkubwire ngo aka gakiza naka buri muntu wese ubishaka kuko Yesu yatubwiye ati mwese abarushye n'abaremerewe muze musange aho ndi ndabaruhura niwe Yesu yabambiwe ku musaraba rero ngiro nawe musange mwene data nawe winjire mu nzira y'agakiza kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwarabonetse nubwo kutwigisha kureka kutubaha Imana ubwo nta wundi wadushoboza uretse Kristo wenyine ubuzima bw'agakiza rero naho nk'uko bitwa agakiza Imana ishimwe cyane kandi bahumugisha rero bene data nk'uko twabiganiriye neza ndagiye nkubwire ngo uyu munsi wa none abantu benshi bahari amadini umuntu aragenda akajya mu idini idini rikaba ngo twebwe nitunywa inzoga akagenda akabyubahiriza umuntu akagenda akuko bambara akashaka kubyitwaramo gutyo akagira imihango y'idini ibyo byo bitandukanye n'agakiza ugomba kwakira Kristo mu bugingo bwawe Kristo akaba ari ukwiyoborera Kristo atandukanye n'idini nabwo mwene data akira Kristo mu buzima bwawe kandi ikindi cya kabiri abantu uyu munsi wa none dufite umuyobora mwiza ariwe Bibiliya Bibiliya iki kuyobora nicyo ugomba kugera nacyo hari igihe wasanga mu idini ryawe
hari byo binyonye na Bibiliya n'abinyonye na Bibiliya urireke ukurikire Kristo ni uzakuyobora neza ushake aba Kristo nyaba Kristo bayemeje kujya mu gihugu cyo mwijuru bafata Bibiliya yose uko yakabaye na kwijana harabeshya ko amategeko y'Uwiteka ari ayandi 10 gusa ndaje nkubwire ngo Bibiliya ubwayo yose uko ingana naye amategeko y'Imana tugomba kubaha Imana tukareka kugenda mu rungabangabo rwo kwa mu idini twaba umukobwa mwiza yambaye ikanzu ndende ukagira ngo ni uri mu gakiza wabona umuntu yubariza isabato kwa gatatu n'ibiri yose ko ni uri mu gakiza kuba mu gakiza rero ni ukuba muri Kristo Yesu kandi ukemera ko kuyobora Imana ibaha umugisha.